Kurebera hamwe imbuto ziba ziryoshye, imbuto ushobora kurya ukumva zinyengeta neza mu kanwa, ukumva zifite umwimerere, zikakuryohera, ziba zihiye zimeze neza, zitasaye ariko kandi atari na mbisi. Ipapayi uzabona imeze itya, ihiye muri ubu buryo, iyi papayi iba iryoshye cyane, aba ari ipapayi nziza imeze neza, ushobora kurya ukumva urayirya ihiye neza, itasaye, ihiye mu buryo bwiza. Urundi rubuto ni urubuto tugiye kureba, umwembe. Umwembe uzabona uhiye muri ubu buryo, uhiye gutya, uyu mwembe uba uhiye neza, kandi hari ukuntu umwembe ushya ukabora, hari umwembe ushya ukabona uraboze. Uyu rero ntabwo uba waraboze, uba ari umwembe uzabona uhiye gutya, umeze utya. Uyu nguyu uba uhiye neza, urawuhata neza ukawurya, atari wa wundi uba umeze nk'aho uzana ibintu bimeze nk'imigwegwe urya bikagufata mu menyo, uwuhata neza n'icyuma ukabona bimeze neza. Rero aka gapapayi, nubona agapapayi kameze uko, aha ngaha uzaba ubonye urubuto rwiza cyane. Dusature ipapayi, nusanga imeze gutya, uyihate neza nk'uko aka kameze, urabona ko rwose uhita usatura n'icyuma ugahita wirira neza cyane. Naho ya papayi isa n'isosera cyane, yahiye yasaye, iyo ngiyo ntuzayitindeho, hari igihe uba usangamo imbere yarapfuye, yaraboze. Hari ukuntu ibora rero nanone ugasanga irasaye cyane, bititima bisaye, ukagira ngo ni ugushya. Ntago aba ari ugushya, ntago aba ari ugushya, ahubwo akenshi iba yaranageze. Jya witondera kurya imbuto uko uzibonye kose, jya ubanza ushishoze umenye neza uburyo izo mbuto zimeze, ejo utazarya imbuto ziboze zirimo mikorobe mo imbere ukagira ngo zirahiye. Inama mbagira uyu munsi ni ukujya mwitondera kurya imbuto, mujye mubanza mushishoze, kuko imbuto nyinshi ziba zifite mikorobe zarangiritse, ugasanga uziriye zaranduye, wowe ukagira ngo ni ugushya cyane, ngo bazizanye zigeretse ku bindi bintu. Akenshi hari igihe ujya kugura imbuto ugasanga umuntu uzigurisha arakubwiye ati nubwo ubona uyu mwembe wahiye cyane gutya cyangwa ipapayi byasuruye, ati ni ugushya cyane cyangwa se zagize ngo zaje bazigeretseho ibindi bintu, ngo bazigeretseho ibintu bavuye kurangura, ngo niyo mpamvu ubona zisa nk'izasaye cyane. Hari igihe ziba zaranaboze, nyamuneka jya witonda utazajya ugira. Uzabibona rero akenshi tugenda tubisanga ahantu abantu bacuruza bafite izi mbuto zitandukanye, akubwira ati ziba zarahiye cyane zasaye, akakubwira ati ni ukubera ko zagiye zihura n'ibintu tuva kurangura babigeretseho. Oya, jya ugura urubuto ubona rukomeye ruhiye ku buryo uri bukate ikamera gutyo, ukumva ko ikomeye n'ifurusheti ujombaho ikaba imeze neza, apana bya bindi uhisha ikiyiko byahiye cyane urya nk'aho biri mu isosi. Imbuto nziza iba igomba, urubuto rwiza ni urubuto uhata ugasatura ugasanga rumeze gutya. Rero mukande subscribe, munyandikire muri comment, nibwo bufasha mbasabye, murakoze.